Nabasezeranyije ko buri uko itangazo rizajya risohoka tuzajya duhita turibagezaho hano kuri Menya Nibi. None reka nkubwire ko hari itangazo risohotse nonaha nk'uko mubireba muri screen yanyu, rimaze iminota 12. Ni itangazo riri kureba itangazo rijyanye na gahunda yo gusubiza abasabye kongera guhindurirwa amanota, guhindurirwa amashami ndetse no guhindurirwa ibigo. Ni itangazo rikubiyemo muri make itariki bazatangira gusubirizaho abasabye guhinduza cyangwa se abatanze APEA, rikubiyemo itariki bazatangira gusubiza ndetse n'itariki bazarangirizaho gusubiza. Ariko ndari gusomera uko riri, nta kintu na kimwe nongeyemo cyangwa se ngo nkuremo. Reka ntangire ndibasomere. Kuwa 29 Kanama 2025 nibwo iri tangazo rigiye hanze mu rwego rwo kwitegura itangira ry'umwaka w'amashuri wa 2025 2026. NESA iributsa abanyeshuri basabye kongera kugenzurirwa amanota, guhindura amashami ndetse no guhindurirwa ishuri ko ari ibi bikurikira bigomba kugenderwaho. Igihe ntarengwa cyo gutanga ubujurire ni kuwa kabiri ku itariki ya 2 z'ukwa cyenda 2025, isaha isa 11 z'umugoroba. Ngira ngo muri kubireba namwe muri screen, nta kintu ndi buvuge kitanditse, ndetse mbanza kukwibutsa no gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu makuru, ibiganiro n'ibyegeranyo tubagezaho umunsi ku munsi. Ingingo ya kabiri iri tangazo rivugaho ni abanyeshuri basabye kongera kugenzurirwa amanota ndetse no gukosoza umwirondoro. Ubwo busabe bugenda busubizwa uko bwakiriwe. Abanyeshuri bose kandi bagomba kugera ku ishuri bitarenze ku wa mbere tariki ya 8 z'ukwa cyenda. Ababyeyi b'umunyeshuri utazashobora kugera ku itariki yavuzwe na NESA bagomba kumenyesha umuyobozi w'ishuri igihe azagerera ku ishuri n'impamvu yatumye akererwa, kugira ngo umuyobozi w'ishuri amushyire muri raporo y'abanyeshuri NESA yohereje kandi bakajyayo. Ngo muri kumva ko nimba baraguhaye ikigo n'uzatinda kujyayo, ngira ngo uri kumva yuko ushobora kukibura nacyo, ugasanga umwanya wawe bawuhaye undi. Ni muri urwo rwego rero mbabwira kuzagendera ku gihe. Igihe akarere kawe kazagendera aba aricyo uzagenderaho. Nabakoreye video, itangazo ry'ingendo uko zipanze nararibahaye, mujyeho murirebe mubashe gusobanukirwa. Reka mvuge ingingo ya nyuma iri tangazo ryagarutseho, ngo ihereye ku byavuye mu mashuri cyangwa se raporo abadiregiteri batanze, NESA izasubiza abasabye guhindurirwa amashuri ishingiye ku myanya izaba yabonetse guhera tariki ya 10 z'ukwa cyenda 2025 kugeza ku itariki ya 14 z'ukwa cyenda 2025. Nyamuneka iri tangazo ndibazaniye uko rimeze, ni original, nta kintu nongeyemo, nta kintu nahinduyemo. Hari abantu tujya tuvuga amatangazo bakavuga ngo turi kubeshya, turi kubeshya, kandi mu by'ukuri ayo matangazo aba yatanzwe. Ndagira ngo rero mbikwereke, narishyize muri screen yawe, nawe uri kurireba n'igihe risohokeye. Ndagushimiye rero kandi wowe twabanye, ndagushimiye wowe wakanze subscribe, nawe ugiye kuyikanda ndagushimiye. Uyu ni umuryango ukugezaho amakuru agezweho, ibiganiro ndetse n'ibyegeranyo, nta handi wabisanga binonosoye. Ndagushimiye rero wowe twabanye. Mu kanya ndabakorera video yo kubereka amanota ya senior 6. Ni abantu benshi birirwa babaza icyo kibazo ngo senior 6, senior 6. Ndaje mbakorere video yo kureba amanota, nubwo atarajya ahagaragara, ariko ndayibakorera ibe ihari mwe mwitoza uburyo ki mwayarebamo. Ndagushimira wowe twabanye, urakoze wowe twabanye. Ciao ciao.